ura mubyeyi waje kutwataka natwe atubwira amagambo wenda atari meza bitari ngombwa ko nanasubiramo nuwe ura mubyeyi waje kubataka w'inzobe no mudamu umugabo witwa Sebashotse Gasasira Jean Paul ari executive w'umurenge wa Cyo wahoze niwe waje kutwataka sinzi nta kizere dufite ariko uri kubona ko n'urubanza ruri muri procedure accélérée rugaragara ko hari abantu barwihisha inyuma nge nkibaza impamvu atafashe uwo mwanzuro agitangira kuburanisha urubanza mu mizi kandi yarabizi neza n'ingingo batayitoye uyu munsi ingingo yari imaze igihe kirekire nge mbonye imwe bamwe mu miryango yabo bababwira uyu mubyeyi w'abana bakubiswe ngo murasebye ni ikigaragaza ko bafite imbaraga n'ikindi gitutu kiri ari inyuma imbaraga zishoboka zose bavuze ko hano harimo abantu b'ibikomerezwa bafite imbaraga ni izihe mbaraga bafite mu butabera imbaraga bafite n'iz'amafaranga no kuba bazwi cyane muri leta ubona ibyo ngibyo mu butabera bw'u Rwanda aho bugeze ubu ngubu hari ikintu ushobora kuba byakora Shuti za Afrimax TV ndabasuje mu bice bitandukanye murimo kandi nizere ko mumeze neza ni ngabushije Jean Pasteur akazi kenshi kandi gakomeye karakomeje turi kugakorera mu karere ka Musanze aho uyu munsi turi ku rukiko rukuru rwa Musanze tukaba twaje gukurikirana urubanza isomwa ry'urubanza ruregwamo uwahoze ari umunyamabanga w'umurenge wa Cyuve ndetse n'abandi bafatanyije mu cyaha bakurikiranyweho cyo guhohotera umukobwa witwa Clarisse ndetse n'umusaza we batuye mu murenge wa Cyuve ni inkuru twabagejejeho mu minsi ishize ndetse mwakurikiranye aho nyuma y'uko umukobwa yakubiswe hakacaracara video yanyuze ahantu hatandukanye umukobwa bikaza kumuviramo ndetse no guhungabana kugeza nubwo yageze ku rwego gushaka kwiyambura ubuzima yiyahuye agakomeza gukurikiranwa n'abaganga ibyo byose mwagiye mubikurikira ni inkuru twagiye dutambutsa kuri Afrimax TV uyu munsi rero twaje mu rubanza aho baje gusomera abangaba bagiye kuburana uyu munsi barimo umunyamabanga wahoze ari umunyamabanga w'umurenge wa Cyuve n'abandi barimo abadaso ndetse n'uyoboraga akagari mu murenge wa Cyuve ubushinjacyaha bwari bwabasabiye gufungwa imyaka 15 bose abaregwa muri uru rubanza ndetse n'ihazabu ya miliyoni 5 kuri buri umwe uyu munsi rero nibwo bagiye gusomerwa twahageze nk'uko mubibona hari abantu benshi bitabiriye uru rubanza n'abantu benshi cyane isare yuzuye ndetse n'amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya covid yakomeje kubahirizwa aho bitewe n'abantu bake bagomba kwicara muri sare benshi batabonye aho bicara ari impamvu hanze hari abantu benshi kandi bose bafite amatsiko yo kumenya uru rubanza ruraza kurangira gute natwe nk'abanyamakuru twahageze uretse ko batubwiye kwitangazamakuru rihejwe muri uru rubanza ni nyuma y'inzira ndende n'ubundi twanyuzemo dusaba ko uru rubanza twarukurikirana tugasabwa kwandikira urukiko tukabikora ariko ntibadusubize ku munsi w'ejo batubwiye ko kuri message twabahaye tubibutsa ko twabandikiye batadusubiza barasubije ati sawa murakoze iyo message yatumye tuza uyu munsi n'akanyabagabo kenshi tuzi ko byakunze wenda kuza nta kibazo ariko mu rukiko perezida w'urukiko atubwiye ko nta mashusho ndetse n'amajwi byemewe gufatirwamo natwe tuhita dusohoka gutyo ntabwo urubanza barufirima hari no gufata amajwi ntabihari mubikure sibyo ngo nta gufata amashusho muyafata mbere y'uko urukiko rwinjira ukanayafata na nyuma turategereje rero dutegereje ikiza gusohoka ikiza kuvugirwa muri rubanza ndetse n'uburyo bagiye kubasomera tukumva igihano kiri buze guhabwa abangaba bagize uruhare mu guhohoterwa mu guhohotera Clarisse ndetse na musaza we Mwirwe neza amakuru ni meza urongera ibwira abadukurikiye nubwo atari ubwanjye nje nitwa Karemera Loise umubyeyi wa Clarisse Nyirangaruye na Jean Baptiste Manishimwe
Uyu munsi twatwaje kumva isomwa ry'urubanza rwanyu bigenze gute? Uko bigenze bavuze ko ubucamanza buvuze ko urukiko rudafite ububasha bwo kugira ngo ruce urubanza kandi rwari rwararuciye. Ubwo bavuze ko ruzasubira mu rukiko rw'ibanze rwa Muhoza. Ubwo urukiko rw'ibanze narwo ruzasuzuma ikibazo uko kimeze ruzaruce. Hanyuma nyuma y'ibyo ngibyo isomwa rirahagaze mbega kandi ibyo byari risigaye ubyakiriye ute? Isomwa rirahagaze ariko kuva bavuze ko urukiko rw'ibanze ruzaca urubanza nta kibazo urukiko rw'ibanze narwo ruzakurikiza ukuri bazaruce. Tuzafata ibyo by'urukiko rw'ibanze ruzakora tuzakira ibyo ngibyo. Wa wundi uruhagarariye mu mategeko ubushize byagenze ute yaje? Niba ntabwo yaje yabonaga yambwiye ko atari ngombwa kugira ngo uno munsi ngo yari yavuze ko bararusoma ari ababuranyi batahari ari nawe atari ngombwa urubanza ko bagomba kurusoma. Ababuranyi nabo ntabwo baje? Nabo ntabwo baje. Hanyuma tubwire mudu yari imeze gute hariya mu rukiko byari bimeze gute? Uravuga mu rukiko hariya? Byari bimeze gute? Hari mu rukiko twari tuzi ko bararusoma nk'uko baruciye. Bumvise ingingo bavugaga ni iki, ibimenyetso byari bihari nk'uko babisobanuraga abacamanza, twumvaga ko bagomba kuruca bakarusoma. None bavuze ko bigomba kujya mu rukiko rw'ibanze. Ubwo rero twava ngo ibyo ntabwo tugomba gusuzugura ubutabera, ubwo urukiko rw'ibanze narwo rufite ukuntu ruzagira gute ruzarukurikirana. Ingingo zashingiweho kugira ngo bavuge ko batagomba gucura urubanza n'izi? Ingingo bavuze ingingo ntabwo nzi iby'ingingo, bavuze ingingo y'ijana na 40 na kangahe, bavuga ijana na 20, bavuga ijana na kangahe. Ubwo iyo cyo ntegereje ni uko byanze ukunze urukiko byanze ukunze ruzaruca. Uva mu rugo waje utekereza? Naje nzi ko bararusoma. Hanyuma urumva nta kintu kiguhungabanyeho? Oya, none amategeko n'amategeko ntabwo mpungabanye. Ntabwo mpungabanye amategeko n'amategeko. Ubutabera ubwizeye ku kigero kingana gute? Ubutabera kubera ko amategeko arimo kuba bagiye barasoma ingingo na muganga ibyo yemeje n'iki, yavuze ko umwana w'umukobwa afite 80%. 80% urumva ko byari iki? Byari ububabare. Ese bazakuraho ira muganga yavuze ko umukobwa afite 80%. Nubwo bavuze ngo ntabwo bare afite bwo kutazakira burundu, ariko urumva ko yababaye. Hanyuma ukurikije uruhande rw'abo muhanganye muri uru rukiko, urabona byifashe gute? Urabona bashobora kuba babatsinda cyangwa bakababarirwa? Oya, ntabwo badutsinda kuko ibimenyetso birahari, ariko none ukuntu mbibona ndabona bari abagabo. Urubanza ni urubanza, abantu barenze bane guhangana nabo, njye ndi umwe, nta n'amikoro, urumva ko bansumbye iki ingufu? Ingufu ushatse kuvuga hano mu butabera n'izi? Ingufu mfite mvuga bara ni abagabo bafite imbaraga, bafite amafaranga, bafite iki n'iki, ubwo bafite ubushobozi, izo ngufu mbabaraho. Hanyuma iyo tugeze mu butabera ukavuga ubushobozi, bishobora guhita bijya ahandi hantu hatameze neza, nka ruswa n'ibindi bikazamo, nabyo bishobora kuba biri? Oya, ntabwo mvuga ruswa. Oya, ntabwo nabibashinja, ariko umuntu wawe iyo ari umuntu wawe aba ari uwawe. Gute ubwo? Gute? Umuntu wawe niba warakoranye n'umuntu runaka agakora amakosa, ugira ukuntu ugira gute? Umugenekereza. Nibyo, nizo ngufu mvuga. Ibyo biri kuba rero. Ubwo ni twa. Ugira ukuntu ugenekereza, ukavuga uti niba ari mu mwanya wanjye ni iki? Reka ntagira gute, ntamuhana nihanukiriye. Ubwo nizo ngufu ndimo kuvuga. Iyo ukurikije ukuntu urubanza rwatangiye kugeza uyu munsi, uri kubona bimeze gute? Ubu ndumva ahantu bihagaze, njyewe nta bisobanuro nabona byo gusobanura ukuntu bihagaze, bigeze gute n'iki? Ntegereje ko bari abacamanza bivuge ko nta bubasha bafite bwo guca rura rubanza ngo ruzasubira mu ntuza, kandi noneho ukurikiye ni mwo rwabanje, none bongeye kurusubizayo kandi rwari rwaravuyeyo. Ni ukuvuga ngo aho barwohereje niho rwatangiriye, none bongeye kurusubizayo. Ubwo tuzategereza uko. Hanyuma ubundi kugira ngo rwoherezwe ahangaho byari byagenze? Kugira ngo rwohereze hano barabaregwa bari bajuriye. Bajuriraga iki cyo gihe? Bajuriraga. Kuko urubanza urukiko rudafite ubushobozi? Bajuriraga iminsi 30.
ibajuraga iminsi 30 bari bafunze bahita babohereza hanga bahise babohereza hariya ubwo se kuba urukiko rwabohereje hanga ari rwo bongiye kubasubizamo bishatse kuvuga iki bunanye ibyo byumbajije nanye ndikumva kumva nanye ntazi ntabwo ndagusobanura ngo bimeze gutya ubwo bafite abacamanza bafite amategeko bafite impamvu bisubijeyo ntabwo njye nabimenye kanganire mu buri bamwe baguherekeje hano tunawe twumve awiriwe wiriwe neza neza nibishaka Bernard Bernard tubwire urubanza hariya isomwa ryarwo wari urimo imbere nari ndimo imbere byagenze isomwa ry'uru rubanza urubanza ntabwo tunejejwe n'icyifuzo umucamanza afashe cyo kuwiyamburamo ngo nta bushobozi icyemezo cyo kuvuga ngo nta bubasha afite bwo kuburanisha ruriya rubanza njye nkibaza impamvu atafashe uwo mwanzuro agitangira kuburanisha urubanza mu mizi kandi yari abizi neza n'ingingo batayitoye uyu munsi ingingo yari imaze igihe kirekire arangiza akiyambura ngo nirusubire mu rukiko rw'ibanze rwa Muhoza kandi urwo rubanza mbere y'ifatwa ry'aba bagabo barashyikirijwe urukiko rw'ibanze rwa Muhoza rukabafunga iminsi 30 y'agateganyo rwamara kubafunga iminsi 30 y'agateganyo bakaza kujurira icyo cyemezo cy'iminsi 30 ifunga y'agateganyo muri gereza ya Musanze bamara kujurira bakajurira muri TGI arangiza ikabaha gufungurwa by'agateganyo iminsi 30 bakaburakurikiranwa bari hanze nibwo ubushinjacyaha bwahise bajurira barongera barafatwa basubizwa muri kasho ya sitasiyo ya Muhoza arangije nibwo batumijwe kuburanishwa hano maze kuburanishwa bavuga ko urukibanza ruzasomwa ku itariki 30 z'ukwezi kwa karindwi 2020 saa 8 zuzuye ntabwo twishimiye iki cyemezo cyo kuba bavuze ngo urukiko ngo ni urubanza nirusubire mu rukiko rw'ibanze rwa Muhoza kandi ari rwo rwatangije ruburana njye ntabwo mbyumva neza uru rubanza rurimo ikibazo ntabwo ndabyumva neza dore ko ari abagabo bikonyorezwa bakomeye cyane sinzi ntubyumva neza uravuga ko nawe utumva ukuntu ahantu urubanza rwahereye rukazamurwa rwongeye gusubizwayo ubundi rujya kuzamurwa byari bigenze gute bo bashingiye kucyo baruzamuyemo hano ruzamurwa muri TGI bo ni ukuvuga ko TGI ubundi wagiye muri TGI mu rwego rw'ubujurire kugira bafungurwe ku minsi 30 y'agateganyo ubwo barabafungura amaze kubafungura bari bageze muri prison ya Musanze noneho mugiye mu gusohoka mu gitondo bahita bongera kubafata baje kongera gukorerwa dosiye bundi bashasha nibwo rwaje muri TGI niyo minsi 30 y'agateganyo yo kuburana ntiyari yakanagezweho uri kubona ko ni urubanza ruri muri procedure accélérée bigaragara ko hari abantu barwihisha inyuma aho ndashingira mu isomwa ry'urubanza bakimara kwemeza ko urubanza rugomba gusubira mu rw'ibanze rwa Muhoza njye mbonye imwe bamwe mu miryango yabo bababwira uyu mubyeyi w'abana bakubiswe ngo murasebye ni ikigaragaza ko bafite imbaraga n'ikindi gitutu kiri ari inyuma imbaraga zishoboka zose sinzi nta cyizere dufite ariko ndahamya ko nubwo badusubije mu rw'ibanze rwa Muhoza ubutabera buzakora ibyago bavuze ko hano harimo abantu b'ibikomerezwa bafite imbaraga ni izihe mbaraga bafite mu butabera imbaraga bafite ni iz'amafaranga no kuba bazwi cyane muri leta ubona ibyo ngibyo mu butabera bw'u Rwanda aho bugeze ubu ngubu hari ikintu ushobora kuba byakora ntacyo bwakora icyo butabera buzakora ibyabwo rwose dufite umubyeyi utureberera ntabwo yabyemera hanyuma ukurikije uko bigenze nyine urumva barusubije hasi ukurikije wenda uko ubyumva cyangwa se uko ubibona hari ikintu kibyihishe inyuma ndashingira ko gishobora kuba gihari kubera ko impamvu mbihamye nibaza ikibazo kimwe gikomeye cyane n'undi uwo ari wese yakwibaza ni gute umucamanza wari ubizi neza nk'umunyamategeko agafata umwanzuro wo kuburanisha urubanza mu mizi yarangiza agatanga n'itariki yo gusoma uyu rwo rubanza babaho banaporopoje ko bafunga imyaka 15 n'ihazabu ya miliyoni 100 yarangiza akavuga ngo urubanza ntirusubire mu rw'ibanze ese uragaragaza ko ubwo atari kudindiza urubanza hari ikimenyetso mwaba mufite gifatika kigaragaza ko hari ikintu cyaba cyihishe inyuma y'ibi bintu ikimenyetso cyangwa se kigaragaza ntacyo kuko ntabwo twakemeza tutabibona ariko ibimenyetso umuntu nawe afite ubwo
ubwenge nyagasani yamuremanye aratekereza kare. Papa bambwiye ko hari ukuntu abantu bo muri uriya muryango muhanganye bashobora kuba bakwishimye hejuru nyuma y'isubikwa ry'uru rubanza rugasubirwa hasi rugasubizwa hasi byagenze ute? Njyewe ntabwo nashoboye kugira n'icyo ko haba bamperekeje amagambo baba bayumva ku njyewe ntabwo negerana nabo ngo mvugane nabo ariko aba bamperekeje bo barabyumva bakabimbwira. Ukurikije ukuntu hari mu rukiko yabyifashe ku ruhande rwanyu n'abo muhanganye biba bimeze gute? Bariya iyo mpageze n'iki urabona ko mfite uduhumwe tubiri n'iki kigenda nshaka ku buryo badashaka ntabwo mba nshaka ngiye kubiyereka kubera ko bari abantu ntabwo nta kizere mbafite mba nzi ko bashobora kutamerera neza. Mu buhe buryo papa? Buriya ntabwo ushobora kumera neza kubera ko iyo umuntu muri kuburana burya ntabwo aba ari umuntu ntabwo ari umukunzi wawe urabona abafite abantu barafunze gusa bafite umuntu wabufunze bumva ko ari njye wabafungishe kandi bafunze n'icyaha cyabo ntabwo ari njye wabafungishe rwose niyo mpungenge mfite ntabwo ari njye wabafungishe n'icyaha bikoreye abo bazi kuburiya ari njye wabafungishe nta muntu nafungishije ubu bifungishe n'icyane cyabakoze sinabatumye waje ku nsengero ubwo sinatumye ngo waje kubita abana sinageze gute nta kibazo nafitanye nabo ntacyo mpfa nabo ni icyaha cyabo kibakurikirana. Hanyuma kuba n'abadukurikira bashobora kubyibazaho kuba twaje guhagarara hano mu muhanda kandi urubanza rwasomewe hariya ni ukubera iki mwahisemo ko tuzaba kuba twaje gushema koza kugira tubahera amakuru hano ni impamvu z'umutekano wacu urabona hari aha hari abantu baba bari kureba abantu cyane bashobora kuba ngo runaka yatanze amakuru ugasanga biri kugenda biri gukurikira ntawe umenye uri kumushakisha muri rusange. Papa nta izo mpungenge waruzi? Izo mpungenge zifite urabona abantu bafunzwe abantu barenze bane urumva ko ari ikibazo bafite imiryango abantu bane bafunzwe bafite imiryango urumva ko bashobora kugira gute kunyije undi kango n'abafungishiriza abantu kandi njye nta ruhare nagize ngomba ko ari ikibazo. Hanyuma uriya mubyeyi waje kutwataka natwe atubwira amagambo wenda atari meza bitari ngombwa ko nanasubiramo ni uwe? Uriya mubyeyi waje kubataka w'inzobe ni umudamu w'umugabo witwa Sebashotse Gasasira Jean Paul ariwe executive w'umurenge wa Cyuwa wahoze niwe waje kutwataka. Hanyuma tugana ku musozo kamere kuri papa icyifuzo cyawe ni iki? Icyifuzo cyanjye biriya ubwo numvise urukiko ruvuze ngo nibabyita kutransifera ni kimwe ruzongera kurwohereza mu rukiko rw'ibanze bazarwoherezamo ikizere mfite nuko bazanaruca ikibazo naguma kugira impungenge ni uko bagomba kubafungura nta jambo numvisemo bavuze ibyo kubafungura gihinda cyafite icyizere cy'ubutabera kuko ntabwo bavuze kubafungura ubwo bazagira gute bazaburana hanyuma ibyo urukiko ruzakora nzafata ibyo rwakoze nta kibazo. Hanyuma bavuze itariki n'igihe bizabera? Oya, umucamanza avuze ko azarwohereza mu rw'ibanze umusa kuko avuze ko ngo azarwohereza mu rw'ibanze tuzamenyeshwa batubwire bati ibi nibi uretse ko nanjye nzakurikirana umwavuka wanjye nzamubwira akomeza agere gute arukurikirane. Hanyuma nawe nk'umwe mu baherekeza uyu mubyeyi icyifuzo ni ikihe? Icyifuzo ni uko dutegereje icyemezo cy'ubutabera kandi turabwizeye buzakora inshingano zabwo guhanwa bibeho ugenerwa indishyi zihabwe ubutabera bushirwe muri gahunda. Murakoze. Murakoze cyane. Inshuti za Afrimax TV nk'uko mubibonye twari kumwe n'umubyeyi wa Clarisse ndetse na Jean Baptiste abana bahohotewe mu minsi ishize n'abagabo barimo uwahoze ayobora umurenge wa Cyuve ndetse n'abandi bari kumwe harimo bamwe mu bari abadaso. Uyu munsi rero nk'uko byari biteganyijwe ko urubanza rwabo rusomwa ariko urukiko rwa Musanze ruvuze ko urubanza rugomba kongera kwimurirwa mu rukiko rwa Muhoza rw'ibanze rwa Muhoza ari naho rwatangiriye ibintu bamwe bari kwibaza impamvu aho rwatangiriye ariho rusubijwe kandi rwari rwazamuwe hejuru ariko nk'uko babigaragaje bizeye ubutabera bazahabwa
ndabashimira mwese mubana natwe umunsi ku wundi kandi nkomeza kubashikaza komeza kuri iki biganiro tubategurira munakora subscribe kuri Afrimax TV mwari kumwe na Ngabo Jean Pasteur.